ngoje kutanya chikani ni mwanamizi nifata ni aksio zangu na wewe kumona tari papa fa oni mungu yako yakuzi papa umuhamba no bandushi ah kuna chikano sana oje papa nuje kukubwira ngo banuje kukubwira agiye kuvuga ngo bite sha rugendo rwagenze neza mufasha umwanya wanyu mukaza mukanganiriza ya ndabyishimiye cyane ndabashimira kandi cyuma TV narimbyisha cyuma TV mukomeze muyikurikirane ni channel nziza izazi hukomeze bagize ibiganiro byiza n'ibi ngibi nyuma y'inyuma y'ibi hari ibindi bizaza kandi byiza zakomeza gukora forever kabisa ego baba ndirirwe bakunenge bura nibo bantu bakeneye kurushaho kugira ngo bakunenge no mu byukuri no ugavuga ati abanenze ubuta nzahakosora cyangwa gutya na gutya nawe uri umuntu mukuru byukuri ubizi yego nyine abagushima imana ibeza cyane kurushaho sibyo ariko n'abakunenga nabo ni beza kurushaho bose ni abantu bagufasha mu buzima uwagushimye guha motivation ariko n'uwakunenze abona guha motivation eva ati hano yanenze nzakosora gutya kugira ngo ibintu bigende neza ntse neza naramutse neza neza nta kibazo uyu munsi rero nka TV Cuma twahuye n'umuhanzi n'umukinnyi wa filime aza kutubwira ibyinshi kuri we nitwa Mutoni nk'uko bisanzwe araza kuza kutwibwira hanyuma tubaganirize twumve gahunda yabo proje yabo mu buzima bwa buri munsi hanyuma nka TV Cuma turakomeje kubazirikana kubatubwira baramutse ute ameze neza nta kibazo Ndabyishimiye kwe. Hanyuma iyo ni TV Cuma twishimiye kuganira nawe nk'uko twabigusabye kuba twemera turagushimiye ko waduhaye akanya. Twumvise yuko mufite proje yo gukina filime. Ni filime? Ni filime. Yitwa Munguki filime yawe? Bayita Imara Amapfa. Imara Amapfa rero imaze igihe kingana iki ikora? Imaze igihe kinini gusa iyi proje turimo turakora ni proje igiye kujya hanze vuba ngaha ntabwo murayisohora ngo tugize imana cyane ubwo dutangiranye namwe gusa mu kanya wambaza ngo nitwa gute nitwa nde nitwa Jima Nikola Jean Claude ariko inshuti zanjye sosiyete mbamo abenshi banyita Goriyati basi utoroshye Goriyati ya nitwa Goriyati niko banyita inshuti mu buzima busanzwe tuzi ko Goriyati ni umuntu wakubise undi ibintu nk'ibyo ntatubwira kubera iki witwa Goriyati kubera iki bakwise Goriyati impamvu nitwa Goriyati n'ahandi byaturutse byatewe n'umukino nkora umukino nkina wa karate kubera kujya mu marushanwa bitewe n'ukuntu bambonaga bitewe n'uko mpagaze turimo turakina abantu benshi bakundaga kunyibaza ko nabakundaga gutsinda cyane iteka ryose naratsinda ubwo mbere yuko ujya muri filime wabanje muri karate nabanje karate none se Goriyati proje yanyu ndabwiye filime reka tuvuge kuri filime uyu munsi kuko niyo proje tuzi cyane cyangwa se yariyo twibazeho cyane imaze igihe kingana iki mukoramo iki filime yanyu yibanze ku cyo cyane ese ni ubuzima bw'umuntu ese ni sosiyete ese ni ibintu bijyanye no guhugura ibintu bya korando twarayo ni nayo tumereye nabi muri iyi minsi bijyanye n'ibiki ya ukuntu ino filime Imara Amapfa ukuntu imeze ni filime ishingiye ku nkuru z'urukundo mbega biri fiction ntabwo bishingiye ku muntu ku giti cye ubuzima bw'umuntu ntabwo iva ku buzima bw'umuntu nta nubwo iva ku bintu bijyanye na korona ni filime ishingiye ku rukundo mbega ni sosiyete muri rusange sibyo urumva ni filime umuntu azareba agakuramo inyigisho zitandukanye bitewe n'uko abyumva n'uko ashaka kubibona burya umuntu uko amarangamutima ye ahamujya cyangwa ahamwerekeza ibyo bimufasha gukuramo inyigisho zaba mbi cyangwa nziza bitewe n'uko abyumva ikinyarwanda kirakiza Imara Amapfa Imara Amapfa series ni ukuvuga ngo mbega njye numvaga ari n'ikinyarwanda gisobanutse ku buryo umuntu ahita abyumva neza kuko iryo zina Imara Amapfa rikubiyemo ibintu byinshi ikubiyemo urukundo urumva irari urumva ubugambanyi urumva komeza udutera amatsiko
kuko urambwiye ati mu cyumweru gitaha turasohora ni ukuvuga ngo ntihajya yaburamo kirogoye ariko uko byasa kose umuntu abateganya ibyiza tu gusa ikindi cya kabiri kandi kuri kiriya kibazo mubwire ngo mbibona gute bigenda neza nta kibazo bigenda neza gusa ntihabona n'utuntu na duto na duto ariko umuntu agerageza kudukosora kandi tugakosora mbega ibintu byose wakora no kunywa amazi ari igihe uyanywa akakuniga cyane hari igihe unywa amazi akakuniga mbega nta kintu kijya kiburamo imbogamizi ariko umuntu arazihandoringa agenda azihandoringa nacyo arazihandoringa akomeza umuntu arazihandoringa agakomeza umuntu aba agomba gushyiramo imbaraga agashyiramo intege agakora si byo abo bantu benshi baguhereza kandi no kuza bakumenya ubumenyi intege nke ufite bituma wirarira urumva ba bandi rero bakunenga buriya nibo bantu bakeneye kurushaho kugira ngo bakunenge noneho mu by'ukuri noneho ugavuga ati aha banenze ubutaha nzahakosora cyangwa gutya na gutya nawe uri umuntu mukuru mu by'ukuri ubizi nyine abagushima ni beza cyane kurushaho sibyo ariko n'abakunenga nabo ni beza kurushaho bose ni abantu bagufasha mu buzima uwagushimye aguha motivation ariko n'uwakunenze abona aguha motivation avuga ati hano yanenze nzakosora gutya kugira ngo ibintu bigende neza byiza cyane aho nonese Goria nk'ubu ngubu nk'umuntu arambitse avuze ngo nakunze proje ya Goriati rwose Goriati ndabona afite intego afite gahunda ntabwo acika intege yabyiyemeje cyane ko anambwiye ati ngewe burya agiye njye gufata umwanzuro rero ntawe nagishije inama ahubwo narambwiye ati ndagiye narabamenyesha siko biri ujye kubamenyesha gutyo wumvaga muri wowe bari bubyakire gute cyangwa wumvaga nimbibwira gufunga nimbibwira inshuti ariko gukomereza cyangwa se baramfata ukundi kuntu kuko umuryango nyarwanda iyo umuntu avuze ngo agiye muri filime ntabwo biba byoroshye siko biri abantu biyumvisha yuko agiye guta igihe agiye kwigira umusitari abantu bakunda umusitari ubu ni umuryango nyarwanda kandi ntabwo twabahakana ko twese turi abanyarwanda wowe uba wumva nuramuka uzamutse nuramuka ugeze kure uzajya wibuka iki cyabaye nyuma uvuga ati nubwo ngeze aho ariko cya kintu cyarangiye mu by'ukuri rero nta bintu bitagorana bibaho ariko njye ngira mama wanjye unera kuraje arangishyikira mu bintu byose rero nimba ngiye gukora ikintu nta kinenge sibyo akambwira ati komeza umuhungu wanjye ajya mbere ukore sibyo ndumva nta wundi muntu waza kumbwira iki kintu urumva ngo kivemo ndabona ngo wapi kandi umubyeyi umfitiye impuhwe umubyeyi unkunda we yambwiye ati ikintu ubona ari cyiza kizaguteza imbere gutya na gutya komeza ukore sibyo wabizi ko abamama ni abantu bakunda kutumva ibintu bijyanye n'amafilimi cyane ariko narabimuganirije mubwira poroje mfite arambwira ati ntuzacika intege n'ibyo bibazo byose by'amacalenji guhura n'imbogamizi abantu baguca intege yabanje kuba integuza arambwira ati uzagenda uhura n'abantu benshi batandukanye kandi abenshi ntibazaguca intege uzajya gutera intambwe uzazamura akaguru utera intambwe ujya imbere abandi bagafata bagakura bagasubiza inyuma wuvuye mbere y'uko menya ko nzi gukina cyangwa nabishobora nabanje kumenya ko mfite impano yo kwandika no kwandikura byose njye uziyandikira filime njye uziyandikira urumva nabanje kumenya ko mfite impano yo kwandika akenshi nagiye nandikira abantu amafilime menshi ariko njyewe ntariyumvamo gukora ibyanjye mu gikorwa akenshi nakunze no kuba inyuma ya kamera sibyo ndayirekitinga sibyo ariko biza kurangira nanjye nisanze muri icyo gikorwa nanjye nakijyamo nkamenyekana nagiye nyine filime nyinshi nk'iyo bita tica gashugi urebe hari n'iyo bita irari nyinshi nakoze urumva naje gusanga rero nanjye mfite impano yo gukina mbita mbona ko nta mpamvu yo guhora inyuma ya kamera aho ngomba kujya njya imbere ya kamera tukarebana tugahangana kandi umva uzi hose ari inyuma urahaze ari n'imbere